Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi. Amazina yanjye ni Natasha Kiza, nkaba mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke. Niyo mpamvu muri make uri kuri channel, kuko urashaka kugira ngo urukundo rwanyu rugumye rukura umunsi ku wundi. Uyu munsi rero ntabatindiye, mfite ibintu nshaka kugira ngo mbaganirizeho wowe musore, niba wifuza kugira ngo uyu mukobwa muri makeya muhorane, mukundane. Hari ibintu uyu mukobwa yitegereza muri makeya kugira ngo akwemerere ijana ku ijana yuko mwabana, cyangwa se you know urukundo rwanyu rwafata iyindi ntera. Abantu benshi cyane bishyira mu mutwe yuko abakobwa benshi bafata intego yo kubana n'umusore cyangwa se yo kurongorwa kubera yuko umusore afite amafaranga. Ariko ukoze research usanga abakobwa benshi cyane bibanda cyane kuri ibi bintu mbere yuko bakwemerera urukundo rwa rundi tugiye kuvuga rwo kurambana, sibyo? Ikintu cya mbere ahangaha umukobwa areba nuko akenshi dutekereza yuko iyo maje kugera imyaka 18, you know, imyaka 21 uba wabaye umuntu mukuru, you know, ugatekereza yuko imikurire yawe naho ngaho igarukira. So umukobwa yagiye rero kuba mu rukundo nawe akenshi yibanda kureba uburyo uwita ku mikurire yawe. Ntago bihagarakira gusa kuba yuko wabaye umuntu mukuru 18 21, ahubwo uburyo we comporta. So ibizamwereka yuko uri macuwa, yuko uri ready yuko wafata urugo cyangwa se you know urukundo rwanyu rwafata iyindi ntera. So ibyo uzagenda ubimugaragariza mu bimenyetso cyangwa se mu buryo we comporta, you know, uburyo wiyitaho, uburyo uganira n'abantu, uburyo ushakisha information hirya no hino kugira ngo mbese wiyubakiye, kugira ngo you know wagure ubumenyi mu buzima bwawe. So nicyo kintu akenshi abitegereza kugira ngo ba making sure yuko uyu muntu turi kugendana nawe muri makeya ese yaba yiyitaho we ubwe, kuko imbere hari kuza tuzahafatanya. Ariko ndashaka kugira ngo making sure yuko nawe arimo arakura nkuko nanye ndimo ndakura. Ibivuze yuko abasore batakura, yego barakura n'abakobwa bagakura, ariko mu byo nshaka kugira ngo nkwereke nibyo ngibyo kuba wiyitaho mu mikurire yawe ya buri munsi. Ntago bigarukira gusa yuko uri umwana wujuje imyaka 18 cyangwa se 21 ukaba ngo wakuze bikarekera iyo ngiyo. Hari ibintu byinshi cyane ukwiye kwiyungura mu buzima, ushakisha information hirya no hino, wiga ibintu bitandukanye. Ibyo ni ibintu cyane bikurura abakobwa iyo babona yuko ubayeho muri ubwo buzima. Ikindi ahangaha, niba uri umusore ukunda gukora utari umunebwe, iki ni kimwe mu bintu bituma umukobwa akurambaho. So ntibivuze yuko kuba uri umukozi bivuze ngo ugomba kuba wicaye mu biro, cyangwa se ushobora kuba uri ufite akazi runaka, you know, uri muri za business runaka. Akazi ni akazi. Iyo umukobwa abona yuko muri wowe utari wa musore ushyira amaboko mu mufuko, utari wa musore wicara utegereje yuko hari icyo bakuzanira cyangwa se hari icyo you know wazana kagutamika, akenshi agucishamo ijisho. Ariko iyo uzi kuba wakura amaboko mu mufuka, ikintu icyo ari cyo cyose waba ufite gitoya ukakibyazamo umusaruro, akabona yuko uri umuntu wa wundi ukunda umurimo uwo ari we wose utatoranyije, you know, kuko buryo dutangirira mu bintu bitoya cyane, ariko ibyo bintu bitoya biba bifite aho bizatuganisha akenshi. So ntusuzugura akazi akariko kose wumva yuko katazana umusaruro hariwo ufite, ariko niba ugafite kano kanya ni ukunyurwa nako, ugakora cyane akabibona yuko ufite aho ushaka kugira ngo ugere. Yes, ikindi ahangaha, iyo umukobwa abona yuko uri umuntu ugirirwa icyizere cyane n'abantu, urugero niba you know abantu akenshi baba in touch nawe bitewe n'uburyo wigaragaza imbere yabo, you know, uri wa muntu muri makeya ufite reputation nziza muri societe, uri wa muntu uvuga ikintu ukagishyira mu bikorwa, uri wa muntu muri makeya ufite
ufitiwe icyizere muri buri kintu cyose. Iyi ni karite nziza cyane ituma umukobwa akugumaho iyo yayikubonyeho muri makeya, ni ikintu gituma akurambaho. So girirwa icyizere mu bintu ukora, ibyo uvuga ubisanishe n'ibyo ukora, ni ikintu kizatuma muri makeya niba uyu mukobwa umufitiye gahunda, ni ibintu bizatuma murambana cyane. Ikindi ahangaha, iyo umukobwa abona yuko ufite vision mu buzima bwawe, nabyita yuko ari intumbero, ya ufite intumbero y'ikintu urimo urashaka kugira ngo uzagereho, ariko kuri ubu ngubu ntago cyari cyaba, ariko kiri muri mu byo uteganya kuzakora, sibyo? Iyo umukobwa muri makeya muganira, agerageza kuzana ibiganiro bisa nkaho bigutega kugira ngo abashe kumenya ati ese uyu muntu turi kumwe nawe gahunda ye imeze ite, vision ye imeze gute, you know, aribona hehe mu minsi iri kuza, aribona hehe mu myaka iri kuza, you know, niki afitiye, nizihe nzozi afitiye ubuzima bwe. So ni byiza yuko rero ugira vision y'ikintu ushaka kugira ngo uzagereho, urugero, you know, ni ibintu byose ugomba gutegura hakiri kare, niba ushaka kugira ngo uzabe ikintu runaka, ishuri, you know, ugomba kujya mu ishuri ukiga kugira ngo uzabe docteur, sibyo? Niba ushaka kugira ngo ube umwubatsi kabuhariwe, yeah, you know, uragomba kujya ku ishuri kugira ngo ibyo byose bizagerweho. Ni ibintu byinshi ushobora kuba wa planifia, ariko muri makeya wagize iyo vision ukayereka umukobwa mu biganiro byawe, ni kimwe mu bintu nakugira yuko bituma akugumaho. Niba ufite vision gira plan, sibyo? Plan navuga yuko ari nka gahunda, ariko sinzi niba mbivuze neza mu Kinyarwanda, gahunda y'icyo kintu ushobora kuba ufitiye inzozi yo kugira ngo uzagereho. Iyo plan yawe rero imeze gute, ni ikintu ugomba gukora muri makeya kugira ngo uzagere kuri za nzozi zawe. Iki nacyo ni ikintu nacyo areba kandi yitegereza cyane, kuko niba wavuze uti mfite inzozi zo kuba gutya, then ni ikihe kintu uri gukora kano kanya kugira ngo kizakugeze kuri iyo vision? Ibyo rero nibyo navuga yuko bigusaba yuko ugira plan, sibyo? Ntago wavuga uti ni urugero ngiye gutanga kugira ngo byumvikane neza, ntago wavuga uti ngiye kugabanya ibiro kano kanya. Kugabanya ibiro ni ikintu wifuza kugira ngo ugereho, sibyo? Ariko ni iki kizagufasha kugira ngo bya biro bigabanyuke? Nuko ugomba kugira ikintu twavuga yuko ari gahunda cyangwa se plan. Icyo kintu kigomba kuba cyakorwa umunsi ku wundi kugira ngo bya biro byawe wifuza kugira ngo bigabanyuke bize kugerwaho. So niba ufite iyo gahunda yo kuba ufite vision runaka, ni ukuba watangira kuyikoraho kano kanya, umunsi ku wundi akagenda bibona uburyo ubikoraho, you know. Si ukuba gusa wakwicara ngo ubivuge ariko ntubishyire mu bikorwa. Iki ni ikintu nakubwira yuko kimufasha cyane mu gusobanukirwa, cyangwa se kimufasha cyane mu gutuma kwiyegereza, kuko abona yuko ufite intego y'ikintu ushaka kugira ngo ugereho, kandi icyo kintu urimo urakikoraho cyane, sibyo? Ikindi ahangaha, niba ufite plan icyo kintu ushaka kugira ngo ukigereho, ikindi nuko ushaka kugira ngo uze guhura, uze kugera ku kintu kitwa goals. Goals zawe zimeze gute? Ni cya kintu nkuko nabivuze, ni cya kintu cyuko ukora cyane kugira ngo ubona resultat z'icyo wari urimo urakorera, sibyo? Ugiye ku ishuri urize cyane kuko ushaka kugira ngo ubone iyo mpamyabushobozi yawe, kugira ngo ushaka akazi, kugira ngo ako kazi kagutunge, sibyo? So gerageza rero mu byo washyize muri gahunda ubikoreho cyane kugira ngo uze kubona resultat nziza cyane. Aha natanga urundi rugero, you know, nkunda gukoresha aya magambo atatu cyane: vision, plan na goals, kubera yuko ni ibintu bijyana, sibyo? Ikindi urugero naguhereza ahangaha, niba ushaka kugira ngo byumvikane neza, niba urebye nk'iyi minsi turimo turareba imipira, you know, y'igikombe cy'isi ndakeka, iyo urebye yuko
buri mukinnyi wese afite intego yuko batsinda kugira ngo bagere ku kintu bifuza, you know, bakorera hamwe, bakora nka team kugira ngo icyo kintu kize kugerwaho. No kuvuga yuko nta kuntu bavuga bati tugiye mu kibuga batagize imyitozo yo kugira ngo bitegure bareba uburyo bashobora kuba batsinda muri rya goal, sibyo? So ni byiza yuko rero ugira plan, ugira izo goals zawe, uvuga uti ndaza kugira ngo ngire intego, kugira ngo ngire kuri kiriya kintu. Ibi byose ni byo bya bintu bizagenda bikubaka umunsi ku wundi, uyu mukobwa azagenda areba kugira ngo, you know, niba ashaka kugira ngo mubane akaramata, uzabanze ushakisha ibyo bintu ubigereho. Yes. Ikindi kintu ahangaha iyo umukobwa ashaka kugira ngo mubane, nuko amekinga shwa yuko uzi gufata neza umukobwa, sibyo? Uzi kumufata neza bivuze gute? Ufite discipline, you know, uzi kumwubaha ijana ku ijana, uzi kumutetesha, you know, uramuzi, uramusobanukiwe. Donc ibintu byose njya mbigisha hano kuri channel, mujya mubibona uburyo wa kwegera umukobwa, uburyo wamuganiriza, uburyo wakwitwararika. Sinzi niba mukeneye n'ayandi ma video nk'aya ngaya, mbere ku buryo mubegera wanyandikira ijambo yego kugira ngo nzashake hari iyindi video kugira ngo byumvikane neza. Ariko niba uzi gufata neza umukobwa, you know, mutetesha, you know, tamuha stress, kuko abakobwa burya kugira ngo bafatishe no gukora ku marangamutima yabo. Amarangamutima yabo rero nayo ngayo ugomba kwirinda kugira ngo ntuhungabanye ibintu bijya ari byo byose kugira ngo aguhe urukundo. So no ku making sure yuko uzi gufata umukobwa neza, you know. Gentlemen, mpora mbivugaho cyane byo ukamenya kubyitoza kandi byagufasha cyane. Ikindi ahangaha ukaba uzi neza uti ndi muri uru rukundo kuko ndufitiyemo intego. Abantu benshi usanga bajya mu rukundo muri make bashaka kugira ngo baryoshye cyangwa se bigire mu bintu, you know, bitafututse, you know, baza, you know, ndabana naye ibyumweru bibiri cyangwa se ukwezi nigendere nshaka undi. Ariko iyo umukobwa ashaka kugira ngo muri make arambane nawe, nuko amekinga shua yuko ibintu urimo 100% ubifitiyemo ubushake cyangwa se, you know, uri muri urwo rukundo udahatiwe cyangwa se uri muri urwo rukundo ufite intego yarwo, sibyo? So kugeza gusa ngo tugiye gukundana nange nagize girlfriend nange nagize umukunzi, ahubwo ufite intego ki ushaka kugira ngo ugereho mu kuba uri gukundana n'uwo mukobwa. So ibi byose rero maje kubabwira ni bimwe mu bituma umukobwa muri makeya afata decision yo kuvuga ati muri makeya mfashe umwanzuro wo gukundana n'uyu musore, kandi intego yanjye ituma ngumana nawe nuko mbona yuko yujuje buri kintu cyose nifuza. Yes, iri ni ibanga rikomeye cyane. Muri makeya wowe musore niba utujujije ibi bintu maje kukuganirizaho muri makeya, kugira ngo uzafatishe umukobwa ni ibintu bigoranye cyane, ariko niba ukurikije ibi bintu nkubyiye ni ibintu bizagufasha cyane mu gutuma wegukana umukobwa uwari we wese wifuza. Ntibisaba yuko kugira amafaranga, kuko abantu benshi nibyo bishyira mu mutwe yuko oh ngomba kugira amafaranga ya naya, ngomba kuba mfite ibi nibi. No, ibyo bigusaba gusa ni ibi bintu umunane ukwiye kuba wifiteho kugira ngo wegukane umukobwa. Nibyo bintu rero umunane narimba afitiye uyu munsi nshaka kugira ngo mbaganirizeho mbereka yuko abakobwa kenshi ntago bakuzaho kuko bakeneye amafaranga yawe cyangwa se inzu yawe, urupango rwawe. Ikiri ngombwa cyane nuko bakubonaho ibi bintu kugira ngo baze mukomezanye, kuko muri we deja ibyo bintu bimurimo nawe nkuko bikurimo. Ariko mu gihe utari wabidevelopa kugira ngo ubigereho, akenshi usanga mudashobora kumacinga kugira ngo mukomezanye urugendo. Ni nayo mpamvu usanga abantu benshi bagera hagati ugasanga baratandukanye bitewe nuko, you know, ibi bintu utasanze ubifite muri liste yawe cyangwa se CV yawe mu gihe ugiye gutereta. Yes. Niba ukunze video y'uyu munsi wibuke uyihe thumbs up, ikindi ukore share kugira ngo ifashe n'abandi bose bashobora kuba
batarambana n'abakobwa cyangwa se you know bifuza kugira ngo mu by'ukuri bafate ibintu seriously bakundane n'umukobwa bifuza byabafasha cyane. Yes, turi kumwe rero, Imana ibakomeze cyane aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.